Ubusobanuro bw'izina Salomo. Salomo ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, akaba ari izina ry'Igifaransa ariko kandi rifite imizi mu rurimi rw'Ikilatini, biva ku ijambo Sheremohe bisobanura amahoro. Salomo rero bivuze uwuzuye amahoro cyangwa se wifitemo umutekano. Rino zina Salomo ni izina rikunze gukoreshwa cyane no ku bakristo, aho no mu gitabo cya Bibiliya usangamo rino zina Salomo. Salomo yabaye umwami wa gatatu wategetse Isiraheli. Uyu yari umuhungu wa Dawidi. Imwe mu mico n'imigirire ikunze kuranga umuntu witwa Salomo. Salomo ni umuntu uba ushabutse cyane, ariko cyane cyane mu bwenge bwe. Salomo ni umuntu uba uzi gushishoza, kandi Salomo ni umuntu ugira imigambi migari. Salomo ni umuntu uzi gufata ibyemezo. Salomo ni wa muntu udasuzugura na bya bintu bitoya, bya bindi abandi birengagiza, we arabifata akabibyazamo umusaruro. Salomo ni umuntu uzi kwihangana cyane. Salomo ni umuntu uzi kubanya abantu cyangwa se guhuza abantu. Salomo ni umuntu ureberwaho n'abantu, kandi Salomo ni umuntu ushobora kuguhinduka isaha n'isaha bitewe n'uko agira imyitwarire runaka bitewe n'aho ageze. Salomo ni umuntu ukunze kuba atuje, w'umuhanga cyane kandi ukunda gutekereza byimbitse. Salomo ni umuntu wita ku nshingano ze, kandi Salomo ni umuntu ukora uko ashoboye kose akagera ku byo yiyemeje. Salomo ni umuntu ufite umutima mwiza, kandi Salomo ni umuntu ugaragaza kandi akagira amarangamutima menshi cyane cyane mu rukundo. Rino zina Salomo ni izina rikunzwe cyane mu bihugu nka Esipanye, Ubufaransa ndetse no mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika. Bamwe mu bantu bazwi kuri rino zina Salomo harimo Salomo Kalou, yamenyekanye cyane kubera gukina umupira w'amaguru. Hari kandi Salomo Bouquet wamenyekanye cyane kubera kuririmba. Rero niba witwa Salomo, uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Salomo, reka nkwifurize kugubwa neza, reka nkwibutse gukora subscribe niba utarayikora. Naho jye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.